Muraho neza, nari maze iminsi ntabakorera video ku bijyanye na cryptocurrency cyangwa se ibijyanye no gukora amafaranga online, ariko uyu munsi bwo ngiye kubaha uburyo ki umuntu ashobora gukora amafaranga online akoresheje application. Iyi application muri kubona hano kuri screen yanyu ni application bita Hi Network cyangwa Hi Network, ni ukuvuga ngo ni application imeze nka mining, ni mining imeze nka P Network ariko nayo ikaba ikora neza cyane. Ni ukuvuga ngo nubwo itarajya ku isoko ariko muri ubu buryo dukora tumayininga, iyi nayo dushobora kuyikoresha tukamayininga Hi token kugira ngo nimara kujya ku isoko tuzayivunjemo amafaranga. Iyi mining yitwa Hi Network. Ubu rero ngiye kubereka uburyo ki umuntu ashobora kwiyandikisha muri Hi Network. Reka nkande hano kuri play. Ariko mbere yuko nkanda kuri play, ni ukuvuga ngo nujya muri comment ya mbere cyangwa se ukajya muri WhatsApp channel yacu, urasangamo link uri bwiyandikishe ukoresheje iyo link, kubera kuri wikande ikakujyana muri Play Store. Wamara gukanda kuri install, noneho urahita ubona iyi buto yanditseho ngo play. Nukanda kuri play irahita ikujyana neza muri Hi Network. Urabona ko ari kumwe ngo welcome to Hi Network mine high and surround community for the. Ni ukuvuga ngo iyi Hi Network iyo umaze kuyikora ubasha kubona izi token za Hi Network. Reka nze mbere ku buryo ki wiyandikira muri iyi Hi Network. Numara kugera aha, wowe icyo uri bukore urahita ukanda kuri get started ahangaha. Numara kuhakanda bahita bakusaba uburyo bwo kwiyandikisha. Urabona ko ni ugukora sign up ukoresheje email yawe. Icyo uri bukore wowe nuza hano, nuza hano, wowe icyo uri bukore uraza ukande hano ahanditse ngo sign up. Numara gukanda kuri sign up barahita bakwereka uburyo bwo gukoresha amazina yawe. Urabona ko byemeje ko uri mu Rwanda, wahita ushyiramo email na password, ubundi ukonfirme password, ubundi ukande kuri create account. Reka tubikore. Amazina yanjye reka nyashyireho, yes, ndashyiramo email, nindangiza nkereye password. Nkereye password, nindangiza ndaza mpite nkanda hano kuri create account kugira ngo account yanjye nyikreye neza cyane. Ubwo rero we numara kugera aha urahita ukanda hano kuri client account, tuhakande. Urahita ugera hano handitse ngo referral code. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ushyiremo referral code urashyiramo iyo referral code iri kuri screen yawe. Numara kuyishyiramo urahita ukanda hano kuri continue. Yes, aha urahita ugera kuri mining nyirizina. Uri utabona ngo ubonye Hi 100. Izi token rero ubonye 100 uba ugomba kuzikoresha mu buryo butandukanye, bitewe n'uko hari igihe kizagera ikazajya ku isoko ukayigurisha. Iyi token rero ugomba kuzibika nyine ugakomeza ukamayininga. Urabona ko hano nibwo bwa mbere mbonye, nibwo bwa mbere nyifunguye nanjye, nibwo bwa mbere banyeretse ibi. Niyo mpamvu tugiye gukora uko dushoboye kose kugira ngo turebe ubushakashatsi. Ni ukuvuga ngo hano turahita dukora kuri maybe later. Nitumara kuhagera urabona ko hano hari dashboard imeze gutya. Iyi dashboard rero turahita dukanda hano kuri main high, urangiza ukanda hano kuri continue, noneho mining yawe itangire. Urabona ko iba nyuma y'amasaha 5. Nyuma y'amasaha 5 uraza ugakandaho ukamayininga. Mu isaha imwe ubona Hi token 1.01. Ni ukuvuga ngo buri masaha 6 n'amasaha 6 nibwo uza ugakora mining. Urabona rero ko iyi Hi token ifite uburyo bwinshi nka referral program.
urabona ko referral porogaramu yacu ni iyi, noneho kuri dashboard ubwo naho urabona ko hariho hayi 100. Noneho iyo utumiye umuntu ubona n'izindi hayi token, ni ukuvuga ngo gutumira umuntu nabyo bituma ubona hayi token 100. Iyo utumiye umuntu ubona hayi token 100, noneho n'uwo utumiye nawe akazibona. Ni ukuvuga ngo rero niba ushaka gutangira mining, referral code ni iyi ngiyi ya 415,153 na NCXX. Iyi niyo referral code yacu. Niba uyishaka uraza muri WhatsApp channel yacu, noneho uyifate. Niba ukeneye link ya WhatsApp channel, urajya muri comment ya mbere ubonemo John Lee Crypto Update WhatsApp channel. Iyo ngiyo niyo uri bukandeho ukaza gufollowinga kugira ngo ujye ubona update zitandukanye kuri mining. Reka turebere hamwe byinshi kuri iyi high network. Iyo ukanze kuri utu dukoni dutatu hano hejuru, iyo hakanze uhita ubona ko hari uburyo bwinshi, sibyo? Hari uburyo ushobora kujoininga Telegram yabo, ndetse n'uburyo ushobora koherereza umuntu link yawe. Iyo ukanze hano uba ugiye kujoininga Telegram yabo, nayo iyo ukanze hano uba ugiye kumwoherereza link, kimwe n'uko wanakanda hano ukabona kumwoherereza link. Ubutaha ninza gukora video nzabakorera white paper yabo mbabwira uburyo iyi mining ya high network ikora. Yes, niba uri ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel, kora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro bitandukanye kuri iyi mining ya Ecoin ndetse n'izindi nyinshi. Kadukanda hano kuri wallet, hano hasi. Nitumara kuhakanda baratwereka ko gukora withdraw bisaba ko ufite high token 100,000 kandi uri active miner. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ubone high token cyangwa se uzibikuze bisaba ko waranakoze KYC. Muri kubibona neza aho ngaho, ariko KYC ntabwo iratangira. Ndizera ko rero nimara gutangira tuzabaha amakuru atandukanye. Ninkanda hano kuri profile hano, uhita ubona ko account yacu nta bintu birenze rwose. Ubwo rero mu gihe bizaba birenze nzabaha uburyo bwo gukora iyi mining mu buryo bwuzuye, cyangwa se n'uburyo bwo gukora KYC nimara kuhagera. Kandi niba ukeneye ibisobanuro birambuye kuri high token, ushobora kwajya kuri website zabo cyangwa se Telegram zabo ukabona amakuru atandukanye y'iyi mining. Ndiza ko muri bukomeze kubwa neza. Iyi mining muyikore, niramuka igiye ku isoko nabwo tuzamenya amakuru yayo. Mbibutsa ko nawe niba ugiye gukora mining runaka, banza ukore ubushakashatsi bwose, ukore ubusesenguzi, umenye niba iyo mining ariyo koko, kuko mining nyinshi zishobora kuba zitari zo, ariko iyo wakoze ubushakashatsi ubasha kumenya neza amakuru yayo. Kora subscribe kugira ngo ubashe kubona update zitandukanye kuri mining. Ikindi nabereka nuko iyo ukanze hariya iyo uzamuye gutya screen, ukazamura gutya, hanyuma ugakanda ahangaha kuri flow use community yabo, ukayifollowinga, ushobora kubona coin z'inyongera. Ni ukuvuga ngo urakanda kuri flow, nurangiza uze ukande hano. Ubwo ni kuri wowe, ariko nunahakanda bino ntibabikwereke nta kibazo. Numara gukanda hano bahita bakugeza muri website yabo, ariko urahita ubikupa wisubirire muri application yabo. Numara kuyigeramo bahita baguha uburyo bwo guclaiminga token bakongeje. Ni ukuvuga ngo numara bahita bakwereka ahantu uri bukande ngo OK cyangwa se claim, noneho uhita ubona token bakongeje, nurangiza uziclaiminge. Urabona ko giye bampaye izindi coin hano, uri kubona hano ko ziyongereye. Kora subscribe niba ari ubwa mbere ubonye iyi video, cyangwa se niba igushimishije, kugira ngo uzajye ubona n'izindi video nyinshi zitandukanye. Ndabakunda cyane.